Ewa no wanditse amagambo uriya munsi akomeye ariko ndavuga ati Seriza nawe noneho ibi bintu bijya bimubaho reka nyasome waranditse atari ko kuba icyamamare biragoye koko ubundi gusambana ni igitangaza aho hari inkuru iri kuvugwa cyane kuri iyi mihanda aho witwa Clara yazanye ati rwose ati Isabe yashatse gusenya urugo rw'umu damu muri ku mihanda ariko se binabaye ubundi byari bizwi ko Sabari kiremba ku buryo abaye abikeneye akabikora byaba ari igitangaza ahubwo bari abantu barashaka gusenya Sabe none se mu byo twumvariza nimba Clara yari inshuti y'uyu mu mama avuga ko yasenye sibyo yari inshuti ye pe none nimba byana ba wa mugani ukabona ari iki cyatumye ari abantu bari mu kigare kimwe abamama biteje imbere ubona rwose nta kibazo na kimwe nta kwiteza imbere reka nkubwiza ukuri mu byukuri ntagira unyumva nabi cyangwa ngo anteribuye ariko abagore buriya ahantu bicaye bakaba umwe babiri batatu bane abo bagore buriya nta kintu kizima baba barimo kuganira kandi bagira ibiganiro byiza pe bagira ibiganiro byiza imbere y'amaso y'abantu ariko buriya iyo biherereye ndaguteza amatwi ariko ubundi buriya reka nkubaze Aho guri ya mugore yasenyewe na bene wabo. Bikwitwaza Sabi. Kane jo wundi nahoze numva kadafari kuvuga ngo Sabe yaramubwiye ajya kuzamura bari abagore. Sabe simvuze ko kuzamura umugore ari bibi ni byiza rwose. Nkuko n'umugore yazamura umugabo nuko kuzamurana ni byiza rwose. Ariko buri ya Sabe iyo ahagaze hagati y'abagore barenze umwe bakaba babiri batatu. Ngurimo urabafasha ibyo waba urimo bafasha byose menya ko nta keza cyane gakabije kaba mu bagore premye kijajwa mujye mwitondera kugirana ibiganiro byinshi cyangwa umwanya muremo buriya ni uburi umugabo jya wirinda gutinda mu bagore none ukabona iki cyateye Clara rero kuza ku mihanda no kuba yabivuga Clara cyamuteye kuza ku mihanda kuba yabivuga ni ka karime k'abagore gahora kameze gutya. Umugore se kuyabuza icyo avuga himba n'inkuru. Abagore se urabayobewe. Usandiri nawe. Ahubwo reka nkubwire. Muri iyi mihanda harimo ibintu byinshi cyane. Byinshi cyane abantu mutazi. Nuko haca nuko mwebwe muhaca mwitegeye amaso gutya. Ako bura ntago muzi ibintu birahanga. Ahantu hari ikintu bituburaya bagambere bukabije ndenga kamere. Hakaba ikintu bita ishyari amatiku ntago wabyumva yibagiwe yuko nta gishongore cy'umugore arashaka kwigeranya na Sabe kubera Sabe ushaka kwihengeka ku gikuta akanyara isaha amagambo yawe kakomeye mwa Sabe wafungirana mu nzu agahagarara mu idirishya muri grillage akanyara hanze Iba itarimo toilette. Uriya mugore ashaka kwigereranya nawe. No way. Ahubwo uriya mugore ntago asobanukiwe. Mugore nawe yakicara hasi. Yakwicara hasi ariko yanyara mu nzika munukiraho ikamuboreraho. Urabyibagiwe se? Umuntu nyara yicaye yanyara mu nzika muboreraho ikamunukiraho ikamubwi numwuko yirimukaza mwiyicira gapfa ariko Sabe yahagarara mu idirishya akanyara gatungereza nkariya ngo turje kuzuza umwaka ku buryo uwumvaga ko ari necessary kukugurira keke iyo batayikuguriye ukayigurira sinshingano zawe ngo biri mu bintu byamubabaje izo ni inshinga kumva kugura keke anniversary ni inshingano zawe na nyoko wakubyaye nta muntu bifite mu nshingano keretse wakugirira impuwe cyangwa akaba gufitiye urukundo rukabije Uwo mwari mwagabanye uwo mwaka wujuje se ninde? Ngo nansubiza ngo ntiyatinyuka. Ariko riza kucyubumva naho ndi muno wagusubiza. Ko na mbona Clara yisiga insenda sha. Yewe ndi tayari rwose insenda sindi nakuzisigana nazivukanye. Umuntu ushaka kuzanyurira uzanyurira tuzapandana. He? Niwe muntu kabisa nabonye aravuga ntaga ajya atinya cyangwa ry'iminwa cyangwa ry'indimi. Rero kuvanga ngo ntago yakibesha yakuvugaho da. Kubera se ko nta nyinya mfite nicyo gituma ushaka kunyumvisha ko yamvuga ngaceceka azamvuga kandi nawe uri kumuvuga ntazamvuge gende kumuvuga kuko rega buri umuntu niha abantu bazamuvuga yaratwihaye reka tumuvuge ntacyo nari nakamuvuzeho kuko ntacyo nari nakamubonyeho none yari yanitse
iyo wiyanitse rero barakota cyane rwose none se warushigisha nturusome ubundi Clara akubundi da reka twemere ko babikoze reka twemere ko Sabenuri ya mugore babikoze Clara ko ntabye babikoze ko ntabye batanze ko ntabye uriya mugore yahaye Sabe ko atari uriya mugore yaciye inyuma akaba atari we Sabe yaciye inyuma ubundi kuza kuba ariyo nkuru yarashishikajwe n'iki byo nibiki ko ngiye nati nyamategeko yaba nari umugore wa Sabe ngo nkwereke Yesu we wari gukora iki ari wowe ukora mama mwaragize imana bakanishakira intama mukavuga zikabihorera nge nkabandi nk'umugore wa Sabe ubu none aha wabo umugore wa Sabe wamugirihe inama ari wowe aba yari inshuti yawe muziranye nakomeze yiturize nk'uko atuje ntazaze kwandagara hano muri iyi mihanda ese ko arakaye ntago narakaye ngewe rega mba nshaka kubaha true nuko nagomba narakaye ntago arakaye reka twikomereze Sandra bizakugora kumbona mvuga ntari serieza cyangwa ntameze nk'uko nyine ubu umbaza ngo narakaye keretse numbona ndi kumwe na boyfriend wanjye nibwo uzambona mvuga ntuje incikitse Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazumerereye mu mande zose z'isimba suhuza cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora turabakunda cyane tugarukanye na Riza w'Imana Zahabu Sano yo umeze gute? Meze neza byataje. Ko mbona nta courage ufite? Sha meze neza pe. Ako courage zo wa mugane nta nazo. Haraburi iki? Nkeye. Usi ubona ari umunsi wabakundanye nicaye ngenyine ubu. Namukunze ugira mwa. Mba nta kibazo kirimo. Harimo ikibazo gikomeye. Turi kumwe na gwece wenyine. Nica. Buse we twarakundanye. Nese undi reka nkubaze. Nta munsi abantu badakundana. Nese umugero na munsi abantu badakundana ariko nabo twakundanaga uyu munsi banyeretse neza uburyo bafite abandi bakundana batari nge bakwemeje banyibagiwe uyu munsi narurabo wabonye ehe ururabyo ariko rwo nta rurwo nashakaga kubera iki regururabo bundi ntaga ari icyo kimenyetso cy'urukundo gusa sibyo rata Genda byemera. Hari ikimenyetso cy'ambere kigaragaza ko umuntu agukunda n'ukabikubwira. Yego. None nta wabimbwiye. Ubusura byo rwo nubwo rwaza rwaba ruruvuga iki ruraboriga ni byakatsi. Kankubwire ngo ndagukunda. Ururabo ni byakatsi nk'ibindi byose. Wowe urambwe ngo urankunda? Yo nanjye ndagukunda. Nubwa mbere numvise iryo jambo kuva bwa. Embaye. Nukuri kw'Imana. Ariko risa nokaje kabije. Eh kuva bwa cya. Yo busere no kwandikiye tu message ati Happy Valentine's Day ndagukunda. Wapi? Hari nababimbwiye ariko ngiye numvaga ayo magambo ya Happy Valentine's Day atankwiye. Umva gukwiye iki? Numvaga nkwiriye ibisanzwe nyine cyangwa umuntu umbwira ko ankunda. Nese nari uwo munsi nari uyu munsi nari kwiziza gute nta muntu dukundana nta muntu nkunda. Ni kibazo. Kibazo cyatari. Ahandi warumeze ute? Meze neza pe. Ahandi ntari. Ndabona warananutse umeze neza. Cyane. Nagusuko nsigaye ncuruza n'umute wo kugabanya. Ndabona uri kugatsaye. Nagusuko nsigaye ntabwo ari umute wo kugabanya ibiro. Ndabona ukuntu nsigaye ngana. Rwose pe. Eh nakubonye nanjye dumirwa cyane none se Liza nyibwirira rero uyu munsi wiriwe mu rugo umunsi we warupanze ute wagenze ute uyu munsi niriwe mu rugo umunsi wanjye wari umunsi usanzwe nk'indi yose yego niriwe mu rugo ndarya nkuri nk'ibyo nsanzwe nkora ndangije ndicara ndatuza tu Hanyuma se ntabe n'umuntu wakwandikiye cyangwa se wanakuguriye n'akantu mva na no wanguriye na shikareti yawe ibintu uko bimbabaje ibaze n'abantu nitaga ngo abakunzi banjye bo kugasaro n'abahe n'abandi bose n'inshuti zanjye zisanzwe nta muntu n'umwe wambwiye ko nkunda nta no wanguriye na bombo ikibazo gikomeye ubu muntu yagira amahane yagira umushiha ngo abikura hehe
Uze ari iminsi yose nta muntu n'umwe ujya ukubwira ko ukunda Saint Valentin kagera ikarindirangira nta n'ukubwiye ngo mwaramutse mute ubwo urumva umutima mwiza umuntu yawukurayo uretse ko abantu twihangana ni ikibazo aha twikomereze rero Liza ejo ndi nabonye amaposti yawe nafashe n'amascreenshot ewa no wanditse amagambo uriya munsi akomeye ariko ndavuga tese Liza nawe noneho ibi bintu bijya bimubaho reka nyasome waranditse atari ko kuba icyamamare biragoye koko ubundi gusambana ni igitangaza aho hari inkuru iri kuvugwa cyane kuri iyi mihanda aho witwa Clara yazanye ati rwose ati Isabe yashatse gusenya urugo rw'umudamu umwe uri ku mihanda mbese yavugwa byinshi bitandukanye wowe bira bintu byakire gute wowe ubwo wavugaga ko nimba koko ibivugwa ni ibivugwa atari nabyo ati nta ni igitangaza cy'abakirimo nta njye nta kinyemeza ko ari byo ariko nta ni kinyemeza ko atari byo kuko Sabe nge simuzi yego ari na Clara gusa Clara wiye umurebye ubona atari shyashya nkurikije nge uko amaso yange areba mbona atari shyashya ariko Sabe ntabyenzi urumva nta nibyera ngo de byanaba ariko se binabaye ubundi byari bizwi ko Sabe ari ikiremba ku buryo abaye abikeneye akabikora byaba ari igitangaza ikindi se kandi Sabe ko atari umusore nge y'amakuru mfite ko ari uko ngo ari umugabo wubatse abatarasenyurwa gasenyurwa abandate ni ikibazo iby'indangara Imana yarabitanze bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo niba urangaye ukaba udashoboye kubaka urugo rwawe aricyo cyarukuzanyemo icyambere ntuzi cyakuzanye iwawe kuko nta kuntu umbwira ko umuntu aturuka hirya agasenya urugo rwawe ahubwo bari abantu barashaka gusenya Sabe none se mu byo twumvariza nimba Clara yari inshuti y'uyu mumama avuga ko yasenye sibyo yari inshuti ye pe none nimba byana ba wa mugani ukabona ari iki cyatumye ari abantu bari mu kigare kimwe aba mama biteje imbere ubona rwose nta kibazo na kimwe nta kwiteza imbere reka nkubwize ukuri mu byukuri ntagira unyumva nabi cyangwa ngo ntere ibuye ariko abagore buriya ahantu bicaye bakaba umwe babiri batatu bane abo bagore buriya nta kintu kizima baba barimo kuganira kandi bagira ibiganiro byiza pe bagira ibiganiro byiza imbere y'amaso y'abantu ariko buriya iyo biherereye nta kintu kizima baba barimo kuganira keretse uwabaguhanga ubumvirizi ushobora kuhava utekereza ati ubu numvirije abantu numvirije indindagire numvirije abasazi n'ibiki bikagucanga ushobora kubareba subona nka kuri abazi imbere y'abantu bagatanga ibiganiro kumva ni byiza biranejeje ushobora kubasangana barimo baganira ubwabo kuri iriya groupe yose wabasanga baganira wabumviriza batakubonye nababandi wubahaguka hava ubabo ubasuzuguye ubona barutwa n'umukozi wo mu rugi wawe mu bwonko ubona barushuka ubwenge n'umukozi wiwawe ndaguteza amatwi ariko ubundi buriya reka nkubaze ahubwo uriya mugore yasenyewe na bene wawe bikwitwaza Sabe kane jo bundi nahoze numva Kadafa ari kuvuga ngo Sabe yaramubwiye ajya kuzamura bari abagore Sabe simvuze ko kuzamura umugore ari bibi ni byiza rwose nkuko n'umugore yazamura umugabo n'ukuzamurana ni byiza rwose ariko buriya Sabe iyo ahagaze hagati y'abagore barenze umwe bakaba babiri batatu ngo urimo urabafasha ibyo waba urimo ubafasha byose menya ko nta keza cyane gakabije kaba mu bagore icyiza cy'abagore nuko tubyara abana nuko tubarera nuko tubakuza urumva ikindi cyiza cy'abagore tugira impuwe n'urukundo bitandukanye cyane n'ibyo undi muntu wari we wese iyo bibaye ngombwa ariko reka nkubwize ukuri Sabe ushaka wicara ubizi uretse nawe n'undi muntu wese yumvire abagore turinjajwa turemye kijajwa mujye mwitondera kugirana ibiganiro byinshi cyangwa umwanya muremo buriya ni buri umugabo jya wirinda gutinda mu bagore
none ukabona iki cyateye Clara rero kuza ku mihanda no kuba yabivuga Clara cyamuteye kuza ku mihanda kuba yabivuga ni ka karime k'abagore gahora kameze gutya umugore se kuyabuza icyo avuga himba n'inkuru abagore se urabayobewe usandiri nawe ahubwo reka nkubwire muri iyi mihanda harimo ibintu byinshi cyane abantu mutazi nuko haca nuko mwebwe muhaca mwitegeye amaso gutya ako bura ntago muzi ibintu birahanga ahantu hari ikintu bituburaya bagambere bukabije ndenga kamere hakaba ikintu bitishyari amatiku ago wabyumva ni ishyari n'amatiku n'uburaya n'ubujajwa nibyo bibatera kuvuga guzwa hakinga baraya sute kandi afite umugabo we nta kibazo afite rwose ahubwo icyo bamwe twibaza kira Kigali nimba ari mu bantu munane kubera icyo uri umuntu umwe abantu bakwishisha nicyo kibazo abantu uyu munsi bibaza ubona biterwa n'ikirisa abantu bose se ba muri kira Kigali kubera icyo bamwishisha impamvu bamwishisha nuko atari mwiza nese ubwo urumva ari mwiza umuntu wo kuva mu bantu munane akavama akajya kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo bya cyam abundi sabe kubera icyo atamurega icyambere bira bintu nuko wenda buri muntu wese agira uburyo yubaka mu rugo rwe ariko urugo rwa Sabero baye rwubatse ku musenyi ura mugore yakabaye yararushyize hasi kandi uretse nibyo n'ubu ntituzi biriyo wenda hari imiguruko hari induru hari imishiha bararyana inzara gusankurikije ukuntu njya numva Sabe nubwo bwose wenda ukuntu umuntu yumva ndi wenda nkurikije kuba tutaziranye cyane nkakurikiza n'uburyo njya mwumva n'amagambo amusohokamo ntekereza ko ashobora kuba ari umuntu urugo rwe rwubatse ahakomeye rwubatse ku musenyi urumva ariko reka nkubwiza ukuri n'ubu nta wamenye ibiriyo rero uriya mugore nta kuntu abantu bose batamwishisha kugeza uyu munota nanjye utamuzi ndi kumwishisha duhuriye mu nzira sinamusuhuza sinamwegera namutinya namutinya pe niba ashobora gufata ibintu bishobora gusenya urugo rwa Sabe bigasenyaho ubwo na bamwe mu bandi bantu Sabe yafashaga bigasenya umubano w'abantu na Sabe bikangisha Sabe abi mu rugo rwe bikamwangisha inshuti n'abavandimwe bikamwangisha bamukurikiraga ibyo byonyine ni ikintu cyatuma n'isi yose ahubwo imwishisha ntabwo ari mwiza pe none uriya niba ari inshuti ye rero bari inshuti mu bivugwa koko akaba ari inshuti ebyiri kwakunda abamama bashobora kwicara bakaganira bamwe bati wenda wabana n'inshuti yaramuganirije ikamuganyira cyangwa ikamutakira ati nyuma bagashwana akaza kuri kamera kuba yavuga biriya ubundi ubushuti bwabo ko kubona bwari bushingiye kukiriza mu busesenguzi bwawe uko ubyumva ubushuti bwabo bwari bushingiye ku buryarye nta bushuti ubundi se bwari bushingiye kuki urumva baregeze baba inshuti Sandrine na Karen nabikubwiye umuntu wabaye inshuti yawe ni umuntu wagukunzeho Sandrine umuntu wagukunzeho byanyabyo nta n'ugashobora kukwanga ndabyemera apana mutazishinga bira bintu bajya bavuga ngo hangana bakundanye sinzi ngo wagukunze ni ukwanga no way umuntu wagukunzeho byanyabyo nta n'ugashobora kukwanga uzi impamvu adashobora kukwanga niyo ahubwo ashobora kukujya kure kubera ko abona hari ibitagenda neza mu mubano mufitanye ashobora kukujya kure kubera yuko abona ko kubana nawe kubana nawe bimunaniye ashobora kukujya kure ariko ntashobora kukumva inkuru mbi y'umuntu utekereza y'ikintu gishobora kukwica ngo yishimire ko icyo kintu cyabaho cyangwa asabe guhishe ntashobora kwifuriza ikibi na ubwe ku giti cye muri make ntiyakwifuriza ikibi ntiyanakwishimira ikibi kikubaho ubwo rero ntago bari inshuti ariko ako Sandrine banza mutazi nge rero sinzi ukuntu meze abantu benshi rimwe na rimwe abantu barantinya abandi banzi nk'umukobwa w'umunyamahane abandi banzi nk'umuntu w'inshinzi w'inshege ariko damn gira urukundo man
njye ngira urukundo rwa atari nubaha n'ubushuti ngira urukundo na nubaha ubushuti ntago njyewe sindi ndyarya niba turi inshuti dushobora no gushwana ukagenda nanjye nkagenda anafata umwanzuro wo kutazagaruka iwawe cyangwa se wo kutazongera kuguhamagara every day every time uko nabikoraga mbese muri make nka kujya kure kuko mbona tudashobokanye ariko nagukundaga ntago mba nkwanze nta kintu kibi cyakubaho nkizi nakirwanya byananira nkabikubwira niba ari byo urwana nabyo ukarwana nabyo cyangwa niba ari byo uhunguka nahunga nta kintu kibi nagukorera ariko niba wumva uziko ngiye umuntu wari inshuti yange reba nkabari abakobwa ejo wundi bashkwanye niba ngo ari teta na zinda bagatukana kuri bakavugana umwe akavuga ngo ibi wakoze undi akavuga ngo wakoze ibi ngo umeze gutya Sandrine uziko ntashobora gushkwana n'umuntu turi inshuti by'ukuri twari inshuti by'ukuri namukundaga uziko tudashobora gushkwana ngo bibe byatuma amena ibanga yambwiye ya nibyo byiza ubundi rero bariye ntibari inshuti hari ikintu yakoresheje mu gice cya kabiri niba ntibeshye atabantu bari kuvuga ngo mfite ishyari ngo ryuko ngo ajye kuza miliyoni ati rwose ntashyari mfite ati nuwari imbwa yarya inzungu ati kindi ati rwose nikirahure yanywereho nge sinakinyweraho benshi babifata ati nukwishongora nukwiye kuko si byanywa bimuguma amata binyara cyangwa ngo abinnye uti kuko ibyanywa bimuguma amata binyara cyangwa kuko ibyo yanyweye yabinyaye yongera kabinywa biba bitamaze kuba imyanda ahubwo se buri abagore ko rimwe na rimwe ko hari igihe nako nta nubwo ari abagore n'uriya mugore hari ngire ngo wenyine uriya mugore ahubwo ko yavuze ibintu nk'iby'umuntu utaredike utigeze wiga yibagiwe yuko nta gishongore cy'umugore arashaka kwigeranya na Sabe kubera Sabe ushaka kwihengeka ku gikuta akanyara isaye magambo yawe kakomeye mwa Sabe wafungirana mu nzaga hagarara mu idirishya muri grillage akanyara hanze ibaye itarimo toilette uriya mugore ashaka kwigeranya nawe no way ahubwo uriya mugore ntago asobanukiwe mugore nawe yakicara hasi ariko yanyara mu nzika munukiraho ikamuboreraho urabyibagiwe se umuntu nyara yicaye yanyara mu nzika muboreraho ikamunukiraho ikamubwe n'umwuko yirimukaza mwiyicira gapfa ariko Sabe yahagarara mu idirishya akanyara gatungereza nkare ngo tu bishatse kuvuga iki shatse kuvuga ko atakabaye yivugishwa ngo Sabe ngo igikombe yanywereho ngo sinakinyweraho ngo warye imbwa yarye inzungu karye inzungu busa woroye zingahema ariko njyewe rero akabino ntikaryama ubundi njyewe mundeke ntago byoroshye ni ati njyewe nababajwe n'ukuntu bambwiye ngo barankurira anniversaire ati kandi keke ndayigurira ati ngaragaza yuko rwose ndarira ati ngaragaza yuko iyo keke nayihawe kandi narayigure mu mafaranga yanjye none se ubundi ninde mwari mwafatanyije kuzuza umwaka ku buryo uwumvaga ko ari necessary kukugurira keke iyo batayikuguriye ukayigurira si inshingano zawe ngo biri mu bintu byamubabaje izo ni inshingano umva kugura keke ya anniversaire ni inshingano zawe na nyoko wakubyaye nta muntu bifite mu nshingano keretse wakugirira impuwe cyangwa akaba gufitiye urukundo rukabije uwo mwari mwagabanye uwo mwaka wujuje se ninde hasoni kandi nawe yarajyaga abafasha kuba batungura bagenzi babo riza wabikoze kubw'umutima wawe ntago wagombaga kumva ko umuntu wese agomba kugira gukora ibyo ukoze niba uzi guhinda ugahindira ukagira ute ntabwo mvuze ko kugurira keke umuntu ari uguhinda Sandrine ngira ngo ujye ubibona mbipostinga njye mfite umukobwa w'inshuti yanjye sindi umuresibiyene si umuresibiyene afite boyfriend we even if I'm single urumva ariko kubera uburyo tubanye ni mukuru wanjye kwanza uri kumva yego njya nibwiriza
njye mbipostinga nawe ajya binkorera ajya byibwiriza akangurira ururabo akaza akambwira akankunda njye nibwiriza nanjye nkamugurira ururabyo nkamutungura nkanamutegera ahantu nzakunda kujya kandi turi buhurire mu rugo dutashye yego ako nkamutegera ahantu nzakunda kujya gucavuye ku kazi nkamuhamagara nkamubwira mbabarira uhanceho niwo ndi hari ibintu nshaka ko ntwaza naguze tujyane mu rugo urumva cyane ko abari bunaza ni modoka tukabishyiramo tukabitwara urumva akaza zikwaje gutora ibintu yahagera nkamuhurura byo nkam surprising ariko atabinkoreye ntago najya kuvuga ngo aranya ngango ntago yanguriye ururabyo ntago yangiriye ate njye mbikora koze nkunda surprise nkunda gusurprising umuntu nkunda no kubona umuntu atunguwe ku bwanjye kandi atunguwe n'ibintu byiza urumva mbikora kubera ko mbikunda ariko ntago mbikora kugira ngo nawe mbimukoreshe yego mbikora kubera ko mbikunze kubera ko mukunze kubera ko bindimo niyagize emotion akarira nange ndarira uri kumva yego mbikora kubera ko nge mbishaka mbikunze ntago mbikora kugira ngo nawe mbimukoreshe kugahato reka nta muntu uhatira undi gukora ibyo atagakoze iyo keke waguze ukana ni wewe wayikase ni wewe wayiguze ni wewe wujuje uwo mwaka wa celebratingaga nta muntu uwo mwaka mufatanyije ndumva nta no wakabreminze ngo waririjijwe ngo byanagiye kuri cano yawe ni wewe winjije ubwo ariko rwose abantu mugira nibibababaza hanyuma numvise hari ibyo avuga ngo ntago ari kwishimira nanone ukuntu abasesenguzi cyangwa se ngo abakora ama interview abanyamakuru wa mataito ngo turi kumwandikamo ngo ntago ari kuyishimira ngo tubiri gukorwa nyine mu buryo ki reka mvuge ngo bwagiswa aho yavuze ngo layiranga ibiganiro wankozeho none ubu ngubu riza wowe none uko uvuze mu buryo busa naho ari kuvuga ngo yibuke ko ari umugore nta mugore gishongore nufite iki nta gishongore cy'umugore ko ashobora kutabyishimira akaba nanone nawe wazagaruka mu mwandika akakuvugamo ati ibyo riza wowe wamvuzeho gutya na gutya akamvugamo nge se akakwihaniza wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina namvuga ndahari nzamusubiza ndabisi ko nawe atabitinyuka ako nawe wigeze iki tabitinyuka ariko umaze kubona abantu bangaye bampangara Sandrine yavuzemo oya impamvu mbivuze niba yavuzemo disclaimer sibyo ngo yakoze ama operation ngo ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo avugamo nanjye ngo gasaro ngo aranditse kuri titre ngo umugabo ngo arara mu kabari kubera uyu mugore nibyo niko nanditse wenda rekana namusubirize muri iki kiganiro ariko naranditse reka ndebe niyo titre ndetse umugabo havuzwemo umugabo urara mu kabari kubera imico y'uwo mugore ariko twashyize akantu gatandukanya kagaragaza ko harimo akantu gatandukanyije ahubwo ikintu nibaza sinzi ukuntu karara ataramenya gutandukanya ngo bigaragaze ko bavuze muri icyo kintu ariko harimo akantu gatandukanyije erega Sandrine ntuzumva sinzi impamvu rero yahise yumva ko ariwe twavuze erega kandi ari umuyoutuber erega ibi bintu niba ubikora biri professional ukabikora nk'umuntu ubizi I'm pleased wanize urumva ndore biratandukanye nyine ntugashake kumva ko urumva ni ibintu bitandukanye sinzi impamvu ari umu YouTuber rwose atabashe kubitandukanya nyine erega ko arimo akantu kabitandukanye erega reka nkubwire gushyira umweru mu mutwe wamenya bisobanura iki wenda mu mutwe harera de oya nabi oya sikumbona afite umutwe w'urwererane mu mutwe we harera de nyine se ntago bireba akabaye ukibimbaza Erega ntuzagire ngo uko uzakora ibintu ubizi ukabikora professionally ntago ariko buri muntu wese azabikora harakana uvuze ngo nansubiza ngo ntiyatinyuka ariko riza kucyo bumva naho ndi muntu wagusubiza ko na mbona Clara yisiga insenda sha yewe ndi tayari rwose insenda sindi nakuzisigana nazivukanye umuntu ushaka kuzanyurira uzanyurira tuzapandana he niwe muntu kabisa nabonye aravuga ntago ajya atinya cyangwa ry'iminwa cyangwa ry'indimi rero kuvanga ngo ntago yakibesha yakuvugaho da kubera se ko nta nyinya mfite nicyo gituma ushaka kunyumvisha ko yamvuga ngaceceka azamvuga kandi nawe uri kumuvuga nyina azamvuge gende kumuvuga kuko rega buri umuntu niyiha abantu bazamuvuga yaratwihaye reka tumuvuge
kuko ntari narigeze muvugaho yaratwihaye ntacyo nari nakamuvuze kuko ntacyo nari nakamubonye none yari yanitse yo yanitse rero barakota cyane rwose none se warushigisha nturusome kareka hanyuma rizari ikintu uvuze ngo nimba ngo byari nabyo byarabaye ngo nta gitangaza kirimo tukibaza wa mugani ikintu kuko kibera hagati y'abantu babiri undi muntu ajya kumenya ko ibyo bintu byabaye gute si bishoboka ko abo bantu wa mugani baganiriye ubundi sereka nkubaze ko reka nkubaze yego ubundi Clara akubundi da reka twemere ko babikoze Reka twemere ko Sabenuri ya mugore babikoze. Clara ko ntabye babikoze, ko ntabye batanze. Ko ntabye uri ya mugore yahaye Sabe. Ko atari uri ya mugore yaciye inyuma. Akaba atari we Sabe yaciye inyuma. Ubundi kuza kubari yo nkuru yarashishikajwe n'iki? We yavuze ko ibyabaye mbere cyangwa se ibyabariraga ngo inyuma ya kamera twe tutazi ngo byamubabaje bikamutera gahinda cyane ko yavuze ko yaramaze iminsi byamuteraga gahinda kubera nde yabyaye hagati ya Sabe n'uwo mugore oya we avuga ko yaramaze iminsi 3 kubera ngo ibyo bagendaga bamuvuga bakora bagira iki bikamubabaza ngo bye byaramuteye gahinda bakabije hanyuma se twebwe ko ataje kubitubwira ngo tubarase cyangwa tubafunge yaje kubitubwira ngo tubimaze iki ahubwo ko twamwose ko yahimbye inkuru ikabihiye cyokora bakurebye barakurebye ariko kubyemera byo ntabyo twakwemera ahubwo wagira ngo bakurebe uyu mugore aragira ngo mumurebe mumbabare nti mumuteho umwanya bamurebe nubundi cano yirarebe yararebwaga nk'isi zacu bisanzwe madana ukuri reka nkubwire niba waruzi kubaye content creator kubera kuko ziyo nkuru y'ubugorgi sha ntabwo rwose uri content creator shaka ibindi bintu ukora cyangwa ushaka undi muntu uzajya guhama content kuko kugeza uyu munota buri muntu wese ari sabari nuri ya mugore wabishatse bakurega iyo ni biki kongiye nati nyamategeko yaba nari umugore wa Sabe ngo nkwereke yesu we wari gukora icyari wowe ukora mama mwaragize imana bakanishakira intama mukavuga zikabihorera nge nkabandi nk'umugore wa Sabe ubu none aha wabo umugore wa Sabe wamugira ihe nama ari wowe abaye ari inshuti yawe muziranye nakomeze yiturize nk'uko atuje ntazaze kwandagara hano muri iyi mihanda ese ko arakaye ntago narakaye ngewe rega mba nshaka kubaha true nuko nagomba narakaye ntago arakaye reka twikomereze Sandre bizakugora kumbona mvuga ntari serieza cyangwa ntameze nkuko nyine uje ubu umbaza ngo narakaye keretse numbona ndi kumwe na boyfriend wanjye nibwo uzambona mvuga ntuje incikitse Gasaro TV